Amen. Amen. Kuko umuntu uri imbere n'ufite ibibazo yurebye byahinduye ubusubiri makiyo makurikira
n'abandi bakurikira aho b'abasirikare baje inyuma bafite mbunda bageze imbere noneho icyo bakoze bararirimbye gusa abaririmbyi nabo bari bafite kwize baririmba ntabwo bafite uko babwira kuririmba bahanitse amajwi barayahanika barayahanitse babaga mu byari bundi babisubiza bayo basubiza ubundi abaririmbye abasirikare barebe bari ku nkengero ziri rero igihe uje hano uje ku rugamba ubungubu satani ntabwo akizana abamoni n'abamowabu ahubwo hari izindi ntwaro n'izindi ngabo afite ariko kuri yesu hari ihumure ntabwo nitwa amagambo tugiye kwiga iyo ntabwo utari kubonyeza ntibagiwe twese turi kugenda Pawulo yaranditse ati umenye ko mbese imperuka zaza ibihe birusha abantu bazabikunda bakunda ibyari irari irashima batarabera n'ibyabindi byose nuko amaso ye yarebaga imbere hazaza akabona uko bizaba bimeze abantu nta mahoro bafite mu mitwe yabo bwana sikiwe n'abana bafite ibibazo n'abasore bagira ibibazo kera icyo kiri gusoma uraryama ugasinzira we ngasinzira abasha ukaza ukandira uko nta bibazo urengejeho ariko ndi gutangazwa n'ubwana kumva ukora utajyana ibibazo byageraga abantu ariko n'abagore basigaye baragiye bose nk'abana nta mahoro aba ari mu mutwe igihe udatekanye igihe udatuje uri kumva udatuje nta mahoro ahubwo uba watewe tugomba gukora mu kuririmba ariko ijambo ry'imana ryatubwiye ariko hari aho ugera n'indirimbo ntizumvikane aho hantu wari wahagera ukazana indirimbo hari iramfasha wa ukazana iya mirongo ingahe wa ugashaka umuziki hahe sinzi uvuga ngo umuziki ni dawa ugashaka umuziki dawa ugasanga byose ni bongo amahoro ukayabura karabukwenda ufite kibaza nawe mu gihe cyashize ni kwaba ukabona ko ari iminsi y'imperuka tugezemo aho buri muntu wese ubu ngubu yamaze kugabwaho igitero ariko igitero ni iki by'umwuka abasaza nkatwe n'abakecuru hari igihe imibiri yabo ibaryaga bakishima batarwaye n'umwana wahaguruka aho wicaye ukubona ibyo bintu bikatubuza amahoro iyo tugeze aho ngaho rero imibare nari myinshi y'ibyo ugomba kuba warakoze uri umusore ariko ukaba ntacyo witayeho ariko noneho naho guhaguruka bikwanga ukareba naho werekeje ukabona utazagerayo mu bwonko hakazamo akantu ariko kuri yesu hariho umwe ibibazo n'ingorane zose tubona muri iyi si ijambo ry'imana tubwira yuko imana nta mugambi yari ifitemo uretse umwanzi w'ibyiza n'umwanzi w'imana n'abantu ariwe satani bashatse kugira ngo noneho abantu babeho muri ubu buryo babayeho ku buryo ushobora kubaho umeze nk'umusazi kandi uri muzima ufite diporome
Nanda wari musazi wizi. Ufite diguri. Hejuru ya diguri hari iki? Yaranarasaze. Ariko byari biri mu nzu. Dunia hii ni mbaya. Ariko kuri Yesu hari humu. Iki kicho cyacu turi mu nzu cyashinga muri mari ko bagasha kure. Kandi ni hafi kurangiza. Muri Mariko igice cya gatatu. Muri iki gitekerezo cyaha muri Mariko ni igitekerezo cyabaye Yesu ubwa hano ku isi. Ariko twibuka yuko muri iki kirere naho iki gitekerezo gishingiye naho umuryango wa Yakobo naho umuryango wa Isirayeli umwe mu miryango cumi n'ibiri wasigaye ubwo bari bari kwinjira muri Kanani bavuye muri Egiputa noneho hari aho uyu muryango wageze kuko bagendaga barwana bigizayo Abanyakanani uyu muryango uravuga uti njewe rero ibyo ntambara nta numva ntabishoboye mwambereza hano ahamaze gufatwa mwebwe mukaja kurwana ngo mufite imbaraga icyo gihe rwose Yosuwa wari wari uyoboye urugamba aravuga ati ngo nta kibazo tubwo bana icyo gihe bari abantu b'imana nk'abo bafite nawe ishimire bakwasukumwe ariko aravuze ngo bana aho twebwe turashimire uyu muryango rero ni umuryango witwa Gadi ariko ntari Gadi mutagira ngo ni nyina na bagane ni umuryango wa Yakobo nyine muri ya miryango cumi n'ibiri ubwo ni izina Gadi ry'abagabo none hagarariye umuryango w'umuryango we usigara aho ngaho noneho uyu muryango wari uw'abakirisitu bavuye mu Egiputa bari abakirisitu ariko aha ngaha ijambo ry'Imana tubwira ngo umurongo wanjye hatubwira ngo bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'abagadareni bombotse uwo mwanya umuntu utemera dayimoni ava mumva aramusanganira yabaga mumva ntawari ukibona icyo ashobora kumubohesha naho waba umunyururu kuko kenshi bamubohesheje ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko maze ingoyi akayicagagura n'iminyururu akayivunagura ntihagire umuntu ubasha kumuhosha rero aha Yesu yarageze muri ako karere ariko mwibuka yuko Yesu akigera muri aka karere hari ahandi yari avuye abigishwa bahuye n'ibibazo mu nyanja ariko noneho bajya kunyagurika bambutse bahura n'uyu mugabo aha mwari mwari kuva mu cyambu noneho uyu mugabo batubwiye yuko yari yarasaze noneho we yiberaga mu mva mu kaburi kandi yari arimo ibice by'imigozi cyangwa se byamufashe n'ibice by'iminyururu bamuboheshaga iki amaguru uri kumva kugera aho bagufashe bakakuboha amaguru n'amaboko ariko hano ukagenza ute iminyururu ukayica uwo muntu yari afite imbaraga noneho ntabwo yamaga mu bantu ahubwo wowe ibyo bisazi byamujyanaga bikamushyira mu kaburi niho yabaga iminsi ye yose amanywa nijoro uwo muntu witegereje nawe kumureba uko ameze hari umugabo uri wacu yari umusazi ariko hari ikibazo abantu bafite ubumuga bwo kutabona batagamba bihorera wamugira ngo hano we ntakugamba ariko agakora muzima umunsi umwe yigeze gukora amahano aca nyina umunwa isamutera icyuma uri
ngo nyina avugaga menshi ese yamutera icyuma ariko arakimutera nta mikino hari ibintu atari kuyumvisha ngo bamubwire icyo gihe yarinze aracika ariko icyo gihe nta umugabo wakora mu rugo yavuga ati ntabura nawe akageza ate kandi ntabwo wagiye kuriya njye nimbura nawe kuko yari yirutse bamubuze yajya ubwo rero n'abafite akaguruka reka twaragahinnye muri iyo minsi ku buryo wavugaga ikibabi kiguye utaraje ukibukira mu rugo wahenda ubwo ariko uyu mugabo we yari amaze iminsi myinshi imyaka myinshi mu bituro yaravuye mu mujyi wawo ibyanwa ari byinshi imisatsi ari myinshi utayambaza ngo ugomba se yarameza adakara ahubwo ijambo ry'Imana rivuga ngo iteka ryose ku manywa na nijoro yahoraga mu mva no ku misozi asakuriza ye yikeresha amabuye kwishwatura ukaba wakinyuza hano n'uwo mazi mu biro iki kikajeho n'iki kikajeho n'amaboko n'urusaku rwinshi ariko hano uyu muntu rero akinguye hariya ku muryango niyo atasakuza gusa padiri cyangwa icyo hari inyuma mwese yabahitana kuko yari ateye ubwoba noneho ku murongo wa gatandatu abonye Yesu akiri kure arirukanka aramupfukamira ataka n'ijwi rirenga ati duhuriye he Yesu mwana w'Imana isumba byose kurahije Imana ntunyice urupfu n'agashinyaguro kuko yari amubwiye ati dayimoni niwe muvemo Yesu yamubonye abona uwo muntu ari kure cyane ariko Yesu aravuga ati dayimoni niwe muvemo ariko noneho uwo mugabo yumva iryo jwi noneho uwamuvugiragamo ni dayimoni wari umurimo aza ari kwiruka ati Yesu mwana w'Imana haduhuriye ni hari wanyica ngapfa sinzongere kuboneka none ndakwinjize no mu rupfu unyica uteye kunyica urupfu rw'iki rw'agashinyaguro ariko uvuga ni dayimoni uri muri uwo muntu kuko dayimoni abonye undi mwanzi wa dayimoni ariwe Yesu kandi uwo Yesu afite ububasha n'imbaraga noneho dayimoni ati ndakwinginze nzi kuranyica ariko umbabarire unyice ntwe ariko urw'agashinyaguro rwo ndakwinginze umbabarire teka unyice ubwiki agashinyaguro ni ukwica umuntu umutesheje cyangwa ugutwi ndanakwica ukuguru vaho ndanakwica akaboko vaho tuba ndafata kukagenda umuntu ugeze ujya ku muntu ugashinyaguro rero uyu dayimoni we aravuga ati ndakwinginze urw'agashinyaguro urumbabaje umurongo wa cyenda aramubaza ati witwa nde ubwo uwo ni Yesu ubajije uwo muntu ariko uwo muntu si we ahubwo dayimoni uri kumuvugiramo noneho Yesu aramubaza ati none wowe uri nde kuko uyu mudayimoni we yari yamumenye ati yiduhuye na Yesu mwana w'Imana yari yamubonye asanga atari umuturage asanga ari Yesu mwana w'Imana none na Yesu nawe yari yamubonye niyo mpamvu Yesu yari yuzuye n'umwuka ariko Yesu aramubajije ati none wowe witwa nde kumubaza ngo witwa nde si uko Yesu atarabizi n'ikibazo mu gafite noneho undi ati ingabo ni ryo zina ryanjye kuko turi benshi uwo muntu ari witwa nde kandi wowe ari benshi barasobanuye ngo uyu mugabo yari arimo abadayimoni ibihumbi munani byaba bice ibihumbi bitandatu aba bose bari bamuzuyemo bari
baramubujije amahoro yaravuye mu muryango w'iwabo yiberaga aho hantu umbaze ngo yabyaga iki yarabaye hano yari yarateze se cyane nawe ubwe ntiyari yize ahubwo yari yuzuwemo n'imbatayo yabaga arimo ega satani aratwanga nubona bukeye iwawe uzashima imana nubona ugiye ukagaruka amahoro uzashima imana nubona wicaye ukumva tuzi uzashima imana satani aradushaka mu nzira zose mushobora kwibaza muti mbese buriya we kuki yemeye bikamujamo nawe byakujamo ariko amahirwe afite nuko yahuye na Yesu umurongo wacu aramwinginga cyane ngo atabirukana muri icyo gihugu aha rero iki gihugu bari bangifashe cyari cyuzuwemo abadayimoni ariko noneho ibirindiro bimururamo twarenga none bahuye na Yesu kandi Yesu nta mahoro ashobora kuba none baramutakambika tukicuma agashinyagura none barongera tutatwirukana he bitewe n'uko muri iki gihugu bagikontora none twirukanye aha ngaha imisoro yacyo ngo turayigira ni koko waba tutatwirukana muri toni akabamo harimo akademoni karungu ariko kaba kari kutatwirukana he abo dushaka tutarabona ubwo Yesu ari kuganira na ngo kuri uwo musozi hari umugabo w'ingurube nyinshi zirisha nuko baramwinginga bati twohereze muri ziriya ngurube tuzijemo abazungu baravuga kuri kwesitinga kuri kwesitinga mu cyongereza abadayimoni baravuze bati aho kugira ngo utwirukane muri iki gihugu twohereze he kandi Yesu arabyemeye ari umuntu ushoboye waramuvuze ukamubona ukamufatisha ahari yakwinginga gukorera bino kuri tamu mutwe izina rya kuze sha ariko Yesu ari kuvugana n'abadayimoni kandi n'abanzi b'ijuru n'abantu b'imana ariko none baravuze batakwiye mu twicu rw'agashinyagoro bakwiye mu twirukane mu gihugu hariya hari ingurube twohereze Yesu ntoyatinze ariko tingaho umwenda rero umwenda rya Yesu niryo jambo rifite imbaraga abadayimoni bariruka bose birukira muri za ngurube zari ibihumbi byinshi zose ngo ziroha hehe mu nyanja wongeye gusubiza amaso inyuma aba bantu bari boroye ingurube ni bwa bwoko bw'imana bw'abisirayeli bwene yakobo imana yavanye mu egiputa ikabahereza igihugu bageze basubira inyuma dayimoni aza mu bihugu byabo no mu mitima yabo bagegeye boroye iki ahantu boroye ingurube rero ntiwahabwaho dayimoni mu mitima yabo iriya mu nkambi twabagamo ingurube cyari igitungwa ariko ubundi ingurube nta n'ikimaze uretse tatu ariko cyari igitungwa gitubuka nacyita ngo iki kiba simba cy'umunwa ryari itungo rikura vuba ryororoka vuba noneho bangira ryo bakunguka vuba bitewe n'uko abandi bintu turemera korora ingurube hari abagiye tubabuguraga bakabujyana ahandi wagera ku muturage w'umuporotestanti ntabwo ari umuki afite ikigurube atari iki kintu wamubona ko iki kintu gihabitse iki si icya diyagoni wabi
yarakindikije kubitewe nuko ashaka amafaranga menshi vuba vuba kandi ntiyashaka mu ntama mu ihene mu nka oya ahubwo muri biriya bigurube kuko bikura vuba nawe ashaka amafaranga vuba vuba ubwo rero nibavuga ngo abatanze cya cumi uzamusanga yatanze cya cumi cyinshi naho kumbe ni cya hehe twimura imana ukagira igihe tuzi ngo ababa bakuri bo barenze magana atandatu hari seremoni mwakora mugashyiramo ibintu ninde muntu wagiye ku kwimura ubaye umusore wiharahaga agakunda umukobwa nta musore w'umuhanda agashorera ingurube nk'itanu uwo musore wamushyira mu kinyamakuru ingurube ni ikisimba kimwe abisirayeli barabitungaga ngo bikure umwanda mu butayu niho bari bashinzwe kubitunga kuko nta misara yabagaye ariko bamaze kwambuka uruzi bageze iwabo ibyo bisara byagomba gusigarirwa ku iyo ngiyo ariko bageze mu butayu barabongekeye cyane bamenye amabanga nk'igihugu mwibuke yuko bahuriyeho n'ibibazo byinshi bose bamuteje umutwe kubera ibibazo bya bureguye n'ingurube zari ziri ntabuze kukambuka rambuka ndende agika ntabwo ubugurube bubiri agashashi n'agatiza nimba ariko mubyitaga si kwa kororoka ntabwo rero biroroka ntigerageze none n'igihugu cyawe abantu ku mugaragaro wabitunga n'igihugu yesu agezeyo rero areba uburyo umuntu w'imana ateshe n'abadayimu abona uburyo abandi badayimoni bari kwishyiza ku gasozi aravuga ati mwebwe mushobora kuva mu muntu unarebye mukajya mu ngurube zikayibuka ariko ziriya ngurube mwibuke yuko niho ha bwari ubutunzi bwa benshi icyo gihugu niho babonaga amafaranga kwishyura abana school fees mu bigo bikomeye sinzi ubwo no kuzirya barazijyaga kenshi cyane mu birori no mu bukwe no muri basite kuko nyine bari barabihaye agaciro cyane ariko yesu aravuga ati muje muri iyo noneho izo ngurube ziroshe mu maso kandi zari zifite abaziranye izo ngurube zari nyinshi ngo ziba zari nke byari ibihumbi bingana ibihumbi reka turebe abungeri bazo barahaguruka babibwira abo mu mudugudu n'abo mu ngo zabo kureba uko bibaye bageze aho yesu ari bamusaba basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi batinya uyu muntu abamubonaga bose barikoga bakoraga iki iyo mumubonye mwumva kimwe n'ibyo hari umuntu ushobora kureba ukumva ubwoba gute buriya mwumva ari we mwanzi haleluya ku buryo ajya akicara aho wicaye wowe ugenze ute bantu waba uvugana nawe ukambara agapfukamunwa ukagamba utuje tutagura n'ingingo ariko uyu muntu wari bari bwanditse n'inyuru ariko yari iciye n'abantu bari bamuzi ko banahuye rero bakamubona
kugasozi ni ukuvuza induru kugira ngo abarimi biruke iyo yerekeje ataza kwicara ariko batangajwe no kumubona wabo biyicaye imbere ya Yesu yambaye kandi ubundi yabaga yambaye iki mutambasange mugenda yivange bamubona basanga uwo muntu aratuje wa muntu abaraga sakuza yicebesha iki bamurenge basanga uwo muntu afite iki ubwenge abamubonye batangara batangajwe no kumubona yicaye kandi yicaranye na Yesu burya umuntu iki kizaranga umuntu urimo umwuka w'Imana icya mbere ni ituze iki ituze umuntu atuje n'abantu mu nsengero baricaraga bakabura amahoro ugasanga umuntu acyari gukeraga umuntu akinjiriya ukamureba yicaye yiseganyije wabuze amahoro burya si wowe ariko uri kumwe na Yesu ahora atuje aha yo hose kuba uri uba utuje ntariyo ntarusa kuko hasa kuzabasazira riri ahubwo batuze ikintu cyose ni kuri gahunda niyo urenda kuvuga urabaruti ndavuga ngarukira ahangaha kuko uba uyobowe n'Imana uyu muntu yaratujije kuko yari ari kumwe nanjye amahoro yari yarabuze yose mu minsi yo kubaho kwe ari mu bituro n'iminyururu n'imigozi yaramuboshe yayaboneye ku birenge bya Yesu ibihumbi byinshi by'ingabo yageze imbere ya Yesu byose birahunga njyewe wenda n'abafite dutatu tungahe wowe ni tungahe ariko ku birenge bya Yesu niho byose bishoboke ntabwo amafaranga menshi yakwizagira